murabe maso kuko biri bunarenge muze gusanga noneho abitwa ba pastor bo bayabereza bien n'abatinganye uyu mugabo n'uyu mugore n'abantu basenye satani kumugaragara Mutesi ubwe yatanze ijambo rihembura imitima y'abantu bagize ikibazo cy'amadivorce. Mutesi ni umuntu wubatse imitima y'abantu bumvaga ko bitagishoboka. Ntago rero yatuza ngo atekane Satani ari aho ngaho azi neza ko ari umuntu bahanganye. Kandi ntago yateribuye mu giti kitarimo imbuto. Ahubwo bantu mukunda Mutesi mu musengere cyane yaratatswe. Bantu mukunda Claude mwimucira rubanza kubw'ibyo ari kuvuga nawe siwe nshuti yanjye no mu Kinyarwanda uretse no mu murimo w'Imana hari bitavugwa ku karubanda yego ni gute umugabo muzima wubatse niba atari isebanya cyangwa ari uguharabikana cyangwa hari izindi nyungu runaka ziri sataniko ujya ku karubanda ukavuga ngo nge nawe umushumba ufite intama shumbye twarasamba Nako muri kumvamo pra satanic umuteguro w'abadayimoni wuzuye ndetse Claude ashobora kubaza cyangwa atazi nge ndashaka gusenga mwuka wera bagarukeho yongwe nshuti yanjye aho hantu uri hazakugirira kamaro ko kongera kwitekerezaho umenye ibyo wakoze imana itagutumye ntuzabyongere na amahirwe ya kabiri uzava hura apote rukomeye nkuhaye ikaze mu nguni enye z'igihugu ariko naho igihugu giteraniye mu mujyi wa Kigali nsuje inshuti zacu ziri mu ntara ya gatandatu ariyo ntara ya diaspora ubwo mwiyumvemo ikaze kuri kamera uwo mubona kuri screen zanyu yitwa Museveni Jean-Claude ni umushumba w'itorero Siloam yes pastor mbivuze neza urimo mbanza nyifite ubwoga mbanza nyifite ubwoba bwibutsa urimo kera hari ukuntu umubyeyi yajyaga gutuma nk'ikintu wagaruka akavuga ati uyu mbona ntabwibutsagira cyangwa ngo inzuki zaraburiye eh ariko mbanza nge nkikanyakanya mumeze mute pastor turashima imana n'abantu bayo ariko ubu ni wadutangizanya n'isengesho kugira ngo abantu biyumve mikaze niko kuri mana mwizina rya Yesu turagushimye kandi turaguhimbaje kubwo urukundo rwawe turagushimira neza utugirira turagushimira ko waturinze mu bihe bitambutse rero muri uyu mwanya tugiye kuganira kuri izi ndangururamajwi unyemerere abari ku mbuga nkoranyambaga bakurikiye iki kiganiro ubafashe gusobanukirwa icyo ushaka kubabwira kandi ndasenze ngo buri wese umube hafi umurindira ubugingo kushimira byose birindwa iherezo ryacu z'abakiranutsi nkuyeho kirogo yose mu izina rya Yesu yatuma iki kigano kitagenda neza amen akoze cyane ubu abantu bose natangiye nsuhuza muranasengewe imana ihimirimo y'amaboko yanyu migisha niko bavuga ibaho umugisha bubwabo eh ibaho umugisha eh ibahire ihimirimo y'amaboko yawe ubwo nsuhuze n'abantu baba badukurikiye badaheruka mu materaniro eh pastor umuntu akurebye kwakira kuri umupasiteri ubihuza gute no kumujene umuntu arebye ibiganiro ukora hari ubwo abantu batabyumva twinjize sankuduha ubuhamya bwawe utangira umurimo w'Imana se wavukiye mu itorero wakiriye ryaragakiza nge ndi umwana wavukiye mu muryango wa Gikristo muri Kiliziya Katolike umubyeyi wanjye yabayeho umukuru wa paruwasi yanubatse amwe mu mashapeli nkurira muri uwo muryango dutozwa kujya mu misa ariko mu by'ukuri ntago nabashije kwakirizwa ko ntago babikomeza cyane nyuma naje guhura na Yesu ku myaka yanjye 21 naje guhura na Yesu nakira agakiza mu itorero rya New Life Bible Church
ngerere ibintu ngiyemo mbijyamo wese njyamo wese mu busore bwanje ndashimira Imana ko yanyiyeretse nigaho Bibiliya ubutumwa mbukomereza mu itorero Siroa yatangiye 2008 ijya kurangira njye ariko mpagera nshimangira ko buriya nahinjiye neza 2009 mu kwezi kwa mbere Kubi niki cyatumye rero witandukanya uvuye muri Katolike ugiye muri New Life ugiye muri Siloam niki cyatumaga none urwo rugendo rwo kwimuka rubaho haraho naciyemo hagati ntavuze saho gusa uriya ubutaragera ahinyota yukumenya Imana kwawe iri kuri no kuvuga ngo navuye mu kiriziya mbu umusilamu kukurumva nigeze kubaza umupadiri umwe nti ariko ko mbona igitambo cya misa n'umuterekero bisa bipfana iki ngira ngo yabuze icyambwa yambwa ati misa igitambo cya misa n'umuterekero mutagatifu ndavuga se niba byose ari umuterekero wo kujya guterekera hamwe duterekera umutagatifu ahandi bakamwita umuzimu nsanga nuko bitagatifuza ariko byose birasa ndavuga ko kujya guterekera bakuru b'i Roma nakabaye nterekera bakuru b'iwacu so ngiye gushaka Imana itabyara itabyarwa naho ngezeyo mbona ibintu byo gusenga werekeza umutwe kibura aho hari imva ya Muhammad numva bifitanye isano n'umuterekera no guterekera nanone uvuga noneho se ko ngiye gukeza abakuru b'imaka ndagiranye Munza biroma none ngiye mu bimaka ngira igihe nasenga numva nkeneye ukuri Imana yaje kunyigaragariza mu nzozi ni nayo yanyoboye kwinjira muri New Life ntigira agakiza no gusenga Pastor Mugisha Imana imuha umugisha ari mu bantu banoje gusenga so rero nicyo nakubwiraga kuba naravuye muri New Life nkajya muri Siloa musuko nahinduye ahubwo nakomereje ahantu kugira ngo umuhamagaro ndimo waguke hari gihe cyo kwiga akaba n'igihe cyo kwigisha hamwe mu batwumva bashobora kuza kwibaza bati kwa benshi iyo bajya kwigisha wenda ubuzima bwo ku mihanda bajya kwigisha urubyiruko kuva mu itabi hari systeme nabonye yaraje yo kuvuga ngo jyewe nanyweye itabi jyewe naribye jyewe narindaya umuntu yakwibaza izo nzira wigeze uzinyuramo naziciyemo nuko atari zo nshaka kwamamaza cyangwa kuvuga hari igihe ibintu bikurenga ukaruhuka ruko ubivuze nacuruje urumogi natangiye kunywa urumogi mfite imyaka 9 mbihisha n'ababyeyi nkomeza mbitsimba mbitsimba mureba ifite umuryango ufite uburere ushobora gukora icyaha ukagira ingeso ukabibahisha ndakomeza ariko biza kwerura hari ibintu utahisha biza kwerura baza kubimenya marezema biza no gutuma ntiga neza nari umwana w'umukinnyi ukunzwe akakubwira ngo kugira ngo ube umujo umujama v'umukinnyi wa bien ni ukuba wacomye biza none mbishyiramo imbaraga babandi binjiye mu gucoma nkabagurisha ntangira kujya ndangurura umugi ndugurisha nyiri umunyeshuri biraza ibi bintu birebire ariko ndashimira Imana yampaye agakiza nkabivaho yego nari nkakomojeho dufite inyigisho ntabwo ngiye kugaya abigisha gutyo ariko ubona bikwiye ko umuntu uhagaze imbere y'abantu ababwiye ati jyewe narindaye ubu mundeba ntibyaba bigiye kwigisha abantu ngo nimwikorere ibyo mushaka namwe igihe nikigera muzaza oya kiriya kintu abari gukora kiri mu bice bimwomora nubwo abari gufasha abandi ariko nawe abagifite inguma zaho yavuye kubivuga agasangiza abantu tuboneramo imbaraga ko Yesu ntaho atagukura n'ubuhamya buhindura Hey, birashoboka uracyari mu busambanyi nakayabubaye mabuvamo n'ubutwara ahubwo burya ngo ikikubwira kukizi nk'ubura yiganira abantu bakibaza bati none se ko ariyo system isigaye aba bantu bari kutwigisha ntibaba ahubwo bari kwitwaza ibyo bahoze bakora kugira ngo baze kubona icyo batubwira wenda nta bindi byo kutubwira bafite uzacunga umuntu utanga buriya buhamya sibwo gusa ahubwo ashingira ku cyanditswe Imana yamuhaye akabwira abantu noneho Imana ikamukingurira ariko biroroshye kubwira abantu ibyo wakoze ubu turi kumwe nawe ntubuze icyaha wakoze biroroshye kujya hari ukakiganira atari imbaraga bibiliya ivuga ko niba warakoreye mugenzi wawe icyaha aturira mugenzi wawe ni ngombwa ngo uze kubibwira Siloamu yose hariya ntari kwaturira abantu ahubwo ari kubahamiriza Imana ihindura cyo bintu ibyo bintu reka two kwinjira cyane si byo twahimbaraga igikuru ni uwamuhinduye yego
ntidukwiye kwamamaza biriya ariko niba ugiye kwigisha abantu bari mu bintu byababase babona ntanzira yo kubivamo nyamara ukaba warabonye inzira yo kubivamo genda ubibabwire ariko wijya kubwira abantu bataciye muri izo nzira ngo ujye kubabwira ibyo ntacyo bibafasha nk'ubu ngubu uri kwigisha abantu ba kimihurura nubundi baje bitwaye mu modoka kubigisha urumogi hari icyo byabamarira numva icy'ingenzi bari abantu wababwira imbaraga z'Imana cyakoze ushobora kubabwiraho mu gihe uri kubabwira imbaraga z'Imana ntibazumve ukabereka ko ari Imana ibasha gukura umuntu ahadashoboka ikamushyira ahashoboka yego ari Imana ibasha gukiza uko ko kimihurura ushobora gusanga uyu muntu waje nubwo afite kimihurura afite umwana wahuye n'abamushuka rukaba rwaramwishyira mu buri umuti amujyana muri rehab ntibigire icyo bitanga nyamara ahuye n'uyu muntu akamubwira icyo yahuye nacyo uyu mwana yahindukira ako kantu rero aho ngaho warugeze niho nashaka gubundi bahitaho ruzingiye aho nyine abana b'abapasiteri 98% kwijana ubushakashatsi bwanje buciriritse naba narakoze kiza buraciriritse buraciriritse kuko nabukoze ndumwe rwose abana b'abapasiteri bakunze kugwa mu mutego cyangwa bakunze kugira umusaruro utandukanye ku ruhabanye nibyo ababyeyi babo baba bifuzamo ubona biterwa n'iki mu mboni zawe ikintu gitera biriya bintu n'ibintu byari muri bitatu icya mbere umurimo w'ubupasiteri ni umurimo ugoye ugusaba hafi igihe cyose kubamo ugasanga uriya mwana nubwo afite ababyeyi asa nk'impfubyi kubera ko uhora mu by'abandi ntugire umwanya iwawe icya kabiri tugira abashyitsi biteguwe n'abatiteguwe uyu mwana ashobora kubangamirwa n'uyu muhamagaro kuko niwe atahamagariwe kuba pasiteri abo ni muhira ahora abashyitsi rimwe na rimwe akava no kuburira ryamye akajya kuryama hasi ngo yimukire abashyitsi bigatuma uyu mwana zinuka ikintu cyitwa ubupasiteri kubera ko mu bupasiteri nta cyiza yabonyemo mu bupasiteri bgase havemo umusaruro wo kutarya ngo ahage kuko batetse batiteza abashyitsi bajya kumva umuntu arakomanza avuye mu ntara atari butaha agomba kurara bagasangira uduhari aho iyo ni ingingo imwe ni ya kabiri icya gatatu rero kuba waba pasteur wo kuruhimba ariko imuhira uri igikoko umwana umwe baherutse kubabaza gutya baravuga ngo andika inyamanswa uzi mu buzima bwawe kuko inyamanswa irara ijoro inyamanswa irakankamiteye ubwoba bababazaga ari ku ishuri umwana agiye kwandika yandika se bamaje tena se papa za saa cyenda cyangwa saa kumi bucya ubwo rero agenda ijoro kabiri aza akankama kumwumva biteye ubwoba so ugasanga uri pasiteri ku ruhimbi ariko imuhira uri inyamanswa yego sintinya kukivuga nubwo ndiwe buriya ngujya kwica ubukombara bwa gaza nshuti yanjye ugasanga uyu mwana nta mbuto yigeze abona z'ubupasiteri icyanyuma nshorejeho akaba ari ukugeragezwa satani yarakubuze akakwataka akanyura mu bana biva ku kibashumba nshuti zanjye umuntu araje afite abazimu n'imyuka mibi ufite umwana ukiri muto utaragira imbaraga zo gusenga ugiye kurwana n'abazimu n'abadayimoni wawe mu nzu barava muri wa muntu ushima imana ko akize bataka abana bawe urirukana umudayimoni w'ubusambanyi umuntu waje gusenga wo kamwe n'ubusambanyi yataka umukobwa wawe yataka umuhungu wawe urirukana umudayimoni w'uburumbo mu muntu yataka umwana utazi gusenga tumenye ahantu ho gusengera n'igihe cyo gusengera simvuze ngo tureke kwakira abantu ariko tumenye niba uzi ko ugiye kwinjira mu isengesho rya deliverance rifasha amakuru gutega we nka bushari yari yanzonze yego pastor wavuga guti bamenye aho gukorera deliverance yes sinayo gusa counseling tugire igihe cya counseling tugire n'igihe cyo gutera tugire n'igihe cy'umuryango reka tuze kuri iri jambo ryitwa deliverance deliverance yabaye deliverance hano hanze ni ikibazo bamwe bati hari deliverance yabaye nka massage zo mu masau na masauna ngo yitwa ngo deliverance y'umubiri wose ngo aho pasiteri rwose ngo aba afite n'uburenganzira bwo kugira ibindi akora bihabanye n'ibyari bihari ubwo ni ubuyobe ni ubuyobe
nanerurira abantu mbwirisi nta muntu ubohora undi deliverance no kubohoka cya kubohora nta muntu ubohora undi ncuti yange ahubwo nge ngufasha kumenya ubohora nico wakora akakubohora Pastor hari abantu jewe hari umwe mu badamu twakoranye ikiganiro numva ibintu birimo mukuri ntinya kugishyira hanze ntinya kugishyira hanze ndakibitse mu mashini ambwira uburyo yasambanyijwe n'umupasteri amubwira ko ari kumukorera ikitwa deliverance ni ikibazo twarinjiriwe numva ambwira uburyo yishyuye uwo mupasteri amafaranga yamutandukanyije n'umugabo we ngo kugira ngo amukorere deliverance ibi bintu biratuganisha hehe ikuzimo ndababwiza ukuri ncuti mutwumva ibi bintu sibyo deliverance ni inyigisho ntago ari igikorwa ni inyigisho wigisha umuntu uko asenga akamenya ikimuboshye uko yakitandukanya nacyo kuko imigozi myinshi ituboshye yinjiriye ku rurimi dukeneye kumenya ikindi kintu rurimi rwavuga umuvu mutera uyu mugozi winjiye mu muryango ugakurwaho no gusenga turasenga gute ngo tubohoke ntago ari njiri bugusengere ngo ubohoke ndakwigisha gusenga kugera ku rwego rwo kubohoka Pastor mfite ibibazo byinshi nifuza kukubaza ariko turasa nk'ababicaye hejuru n'unyemerera tuzafata undi mwanya none uhagije cyangwa tubigire episode yego hari ikintu kibazo nifuzaga kukubaza yego umurimo w'Imana iyo bukamana n'imbuga nkoranyambaga birahuzwa gute kubera ko muri iyi minsi kimwe mu bintu biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga ni ibitutsi na amagambo yuzuyemo guharabikana ndetse no gutukana y'abakozi b'Imana babiri uwitwa Pastor Claude n'uwitwa Pastor Mutesi umwe avuga ngo niyemere ko twaryamanye twese turi abakozi b'Imana undi ati byagenze gutya turahuza gute imbuga nkoranyambaga n'umurimo w'Imana biriya bintu n'umwambi wa Satani utyaye ari gukoresha ngo asenye ubutumwa buri gutangirwa ku mbuga nkoranyambaga aba bagabo bombi uyu mugabo n'uyu mugore n'abantu basenye Satani kumugaragara Mutesi ubwe yatanze ijambo rihembura imitima y'abantu bagize ikibazo cy'amadivorce Mutesi ni umuntu wubatse imitima y'abantu bumvaga ko bitagishoboka ntago rero yatuza ngo atekane Satani ari aho ngaho azi neza ko ari umuntu bahanganye kandi ntago yateri buye mu giti kitarimo imbuto ahubwo bantu mukunda Mutesi mu musengere cyane yaratatswe Bantu mukunda Claude mwimucira rubanza kubw'ibyo ari kuvuga nawe siwe nshuti yanjye no mu Kinyarwanda uretse no mu murimo w'Imana hari bitavugwa ku karubanda yego ni gute umugabo muzima wubatse niba atari isebanya cyangwa ari uguharabikana cyangwa hari izindi nyungu runaka ziri sataniko ujya ku karubanda ukavuga ngo nge nawe umushumba ufite intamashumbye twarasambaye Nako muri kumvamo pra satanique umuteguro w'abadayimoni wuzuye ndetse Claude ashobora kubaza cyangwa atazi nge ndashaka gusenga mwuka wera bagarukeho Pastor ibyo ngibyo biraza rero kungarura noneho ariko yego umbabarire nsoze ndababagiye ndanarakaye narabyumvise ndaceceka ariko munyemerere mvuge ni gutabanya amavuta basenze imana bageze ku rwego Bibe byo cyangwa bireke kuba byo ruriya ruri misi urwo kuvuga ibi bari kuvuga. Yego. Bateye ku karebe bakoze amahano ndi ribu naba mbashyize ahantu. Mu yandi magambo nyoboye departement yivuga butumwa bahagarare naba ka certificate y'ubushumba bakabanza bagasubira ku gice. Yego. Yabuvuga yabuvugwa nta gihe ufite cyo kwisobanura satani yakwata. Umwe ati njewe mbere yuko mbumushumba mbere yuko ngera kuri uru rwego yandangiraga abagabo undati nanjye byagenze gutyo undati ndetse higeze no kumbwira ngo anguriye ikanzu y'ibihumbi 150 ubundi umushumba kumushumba bakagiranye umubano ugera aho ngaho ntago bikwiye ntago bikwiye baratatswe tubasengere bose kandi tavuga ngo Imana yarababariye nibongere basenga ubwo babari cyaha bakoze kiruta icyo bakoze yego ubundi buriya kwaturira nibyaha bibiri ivuga ngiye kukubwira bibiri ravuga ngo mwaturira nibyaha byanyu kandi musaberane kugira ngo mukizwe ngo gusenga kumukiranutsi kugira umuntu mwinshi yasenganye umwete kwaturirana rero kurimo uburyo bune Ni wakore cyamugenzewe mwegera umwaturire naho hari abari kwiyamamaza yego
mumbabarire mvuge bose ndabakunda bitewe n'imirimo yabanje myiza bakoze ndetse bazakora n'indi myiza hirya y'uyu mwambi nibagira ingabo yo kubakingira ari byo turimo ngo duhishe isoni z'ubwambure bwabo nadama amaze gucumura yaragiye ahunga mu maso h'Imana ari kugiye kiragera Imana iramubabarira imushakira gaho ndamworosa mureke tuborose rero turaborosa gutya tuvuga ngo harabaye ntiyakabe ariko ni wacu muri muntu mwegera umusaba imbabazi buriya yaba Claude akwiye kwegera Mutesi akamusaba imbabazi yaba Mutesi akwigiye Claude akamusaba imbabazi bakoze ikosa ryo kujya ku karubanda ko byamaze kugera ku rwego ibyo bintu bigoye kuko bose noneho ba profise bari gutwikira rero njuri kuvuga ndijwe ry'uwiteka nibanyumva bakumvira Imana iyegeze kubahamagara izongera bahamagare kandi bazakizwa kabiri babanze bababarirane yababesha byaba ari ukuri babarira uwo mugenzi wawe umenye neza ko ibyo ari kuvuga nawe atari we yatatswe mureke kwitaranga murekeraho musubire ku Imana yabahamagariye yego ikindi uretse nabo nabandi barahari mumenye neza ko Satani ari kubona yuko abo yari yarigaruriye ku ma social media ngo bacumurireho basambanireho ubu turi kuvuga ntituri kuvuga kuri live ziba z'abantu bamamaza ubusambanyi bemerera ngo njewe ngo ndi slay ngo njewe ngo ndi iki ngo njewe bagenda bakanamamaza uko bikorwa yego turi gutunga intoki ku bantu bavuze Imana baguye mu mutego mureke twe gutinzwa naka kantu ahubwo tubasengere basubirana imbaraga nabasigaye dushaka ingamba zo tutazaba tuti yange nutagira icyo ukora kucyakubabaje uzongera ubabare ibi bintu bitubabaje pastor subira muri iryo jambo nutagira icyo ukora kucyakubabaje uzongera ubabare hakeneye ubugorora ngingo n'amahugurwa yo namahame y'umuntu witirirwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo tugatanga ibintu biturimo mpamvu benshi twinjiye muri uyu murimo bamwe tutafite umuhamagaro w'ibyo tuje mahubwo tubijemo kugira ngo turamuke yego ukarepeta uko kanaka avuga indimi ukarepeta uko gitwaza yigisha ukarepeta uko twanahugura ukarepeta warangiza ugajya ku isi ngo ubitange ariko iyo bitari umuhamagaro birashira iyo bitari umuhamagaro ubusa ntiyaba ari amavuta yatangiye gushira ahubwo kubera ko ibyo batangaga ari ibyo benterpretagaho babikuye babyigana ikizabitubwira niba ari ibyo interpretano bazahera ya midi icyo nyikundira ikuvuga gake igihe cyayo kirarangira igihe cy'umuntu kuri midi yakirarangira hakavuka abandi ikizatubwira ko bari barihamagaye barazima bahere yego niba bafite umuhamagaro Imana ntizabahomba irongera ibahagurutse mucyo yabahamagariye bakizwe bagaruke noneho rero nshuti zanjye mumenye ko Satani ikintu arimo arashisha gikomeye cyatumye Imana irimbura abantu bayo isodomu ni Gomora nicyo ubusambanyi bw'indenga kamere yego niba umwambi w'ubusambanyi warenze mu bizera mu bapagani ukagera mu bizera ukava mu bizera ukagera mu bitiri w'izina ry'Imana yego mu bahawe inshingano zo kuyoboza kikaba cyahagaza hera murabe maso kuko biri bunarenge muze gusanga noneho abitwa abapasta ari bo bayabarezi bien n'abatinganye barangize bagiye kwamamaza ubutinganyi n'ubusambanyi bamamazaga Kristo dukumire aho twabibonye nubwo ntari buvuge ngo nihe hari urusengero ruri hano hafi n'agakinjiro yego hari urusengero rura mu gakinjiro rwose munsi y'agakinjiro rero abantu mubaza ngo imperuka izaba ryari muramenye mumenye ko ibimenyetso byayo biri byahageze yego uwera ni yere uwandura yandure icyatumye Imana irimbura Sodomu na Gomora ni ubusambanyi bwarenze ubusambanyi kubemerewe guhuza ibitsina bakajya mu busambanyi bw'abahuje ibitsina bw'abahuye kuko ubundi Imana yaremye ko umugabo n'umugore nibahura hazavuka undi muntu ntiyaremye ko umugabo ku mugabo umugore ku mugore bazaryama kimasa ku kimasa never babyita ubutinganyi ibyo bintu ndabivuga nkomeje ni uburenganzira bw'isi ariko si uburenganzira bw'Imana turi kubivuga bakadutera amabuye ngo turi kwangiza human right watch human right watch nshuti yanjye iyo human itarimo kubaha Imana no kubaha ibyo yaremye iratugeza ku mperuka pastor wemera ko umuntu ashobora kugira amahitamo ariko agahitamo nabi yego ubu butinganye tubufate nk'amahitamo y'umuntu ariko mabi nta nubwo ari amahitamo ahubwo ni uburozi
n'uburozi isiri kuroga abantu ngo bumve ko bishoboka byahereye kuri bamwe bayobye bayobejwe n'imitekerereze ya mitekerereze ipfuye kuko bamaze kugwa mu mutego bananirwa kugaruka bayikwiza ku isi bashingiye ku bushobozi bafite yego nano satana ari inyuma y'icyo gikorwa ngo arimbure umuntu imana yaremye itamugishije inama yego ariko icyo nkundira imana yatanze yesu ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho ntagazemera ko dupfa buheriheri niyo mpamvu tuje kuri izi mbuga ngo tubwize abantu kuri duhagarikiraho tugarukira imana abahagaze namwe munyemerere dusenge dukumira uyu mwuka yego nabasigaye batazapfa nk'abambere pastor ubuyobozi imana ikunda cyangwa uwiteka yishimira n'ubuyobozi ariko buzi guhuza abantu n'imana twakomoje ku kintu cyitwa ubusambanyi cyane cyane ariko ndagira ngo twibande ku mbuga nkoranyambaga uti hari live zirara ziba ibi bintu ntabwo twavuga ngo noneho n'ubusambanyi buri gutagatifuzwa kuba tutarabona wenda ukuboko kwa leta mu gukemura ibyo bintu ni ukuvuga ngo dukwiye guhaguruka imbuga bakoreraho ibyo bintu tukaza kuvugiraho ukuri turagenda tunyuramo ntabwo turi bugira ahantu duhagarara umupasiteri bita yongwe ni Claude bazina wawe sibyo ni Claude ni Joseph yego ni Joseph ariko wamenyekanye nka yongwe aka kanya arafunzwe ku bintu bamwe bavuga ko nta kibazo ariko abandi bakavuga koko ari ubutekamitwe bati guturisha kuza uri umupasiteri ukavuga uti dore iyi saha nambaye ni ikibanza nambaye isaha y'ibihumbi 500 n'isaha ya miliyoni bamwe bakabyita ubutekamitwe niba warakurikiranye ibyo yongwa aregwa nuko birakwiye ko umukozi w'Imana ahura n'ikibazo nk'icyo ese yarakwiye kwitwara gute arazira kubura ubwenge bibiri yavuga ngo n'uburu bwenge nzakureka kubura ubwenge hari ubwo abantu bashobora kudahita babisobanura ndabiguha neza yongwe nk'umuhanuzi tuzi wahanuriye amahanga yongwe wasenze kuva muri ADPR agatangiza umurimo kimisagara agakora umurimo ukomeye kuba yakwambara iyo saha ntibyari ikibazo kuba yagira umugisha bitewe n'imbuto z'imirimo yakoze si ikibazo ariko buriya munarebye neza si byazira hari ibiri inyuma yabyo kuko tugiye mu kirego cye uzasanga ngo hari abantu bamushinja kwambura ariko yitwaje umurimo akora rero dutandukanye kuba umuntu yakwambara neza bitewe n'umusaruro w'imbuto yeze no kuba waravanze sikrokeri mu muhamagaro Amen. Rero sinamucira urubanza ngo mutere ibuye ariko kandi nasesengura nkareba ese mu by'ukuri ko kwarazira ko yakiye amaturo cyangwa arazira ko yatsindamo bero ya ngiye mbyita indonke yatsindonke zitari mu maturo ahubwo yego Pastor byari bikwiye ko hari umuntu uvuga ngo amakuru numvise ntahagaze hari uvuga ngo hari umuntu yambuye imodoka yego amubwiye ngo bagiye kwishyira muri yongwe tour and travels ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'umuhamagaro ariko nicyakizere ahabwa n'uwo hari abakozi ngo yakoresheje ntiyabahemba nanjye ndimo wowe urujustifiye ibyo ngibyo ntagarama yego none nazira ko yagukoresheje ntaguhembe biragira effect ku murimo w'Imana yakoze cyangwa kuba ari mu murimo w'Imana ariko ni umuntu wereye abantu imbuto umuntu wigishije ngo mwene so nakwa kumwitero umwe n'umukenyero niwe wakabaye yambura nyine ikibazo aho kiri yaratatwe nabikubwiye ko satani yataka bahagaze yongwe wo muri Kristo nzi si uri kuvugwa none yego kuko hari yongwe weze imbuto nziza zituma abantu bava mu byaha bagakizwa ndetse bamwe bava mu burara afasha leta akazi aza kugira inda nini nka Yuda ashaka kwabuza ashaka ibirenze bikenewe yego akora amahano arakubagana yarakubaganye yakubaganiye ijuru kandi ngo agatoki ngo kamenyereye gukomba ngo gahora gahini rero ntago navuga ngo turakigereranya n'imirimo yakoreye mu murimo w'Imana ahubwo n'ibyaha yakoze
biri hanze y'umurimo w'Imana yitwaje icyo yabaye cyo ba pasteri bahanuzi cyane cyane mureke tuvuga Imana ukwiri izaduha umugisha ariko nkubwiza ukuri nange ndaha kuba umuntu wa musengera agafashwa akakubibamo nta cyaha nakoze nawe nta cyaha yakoze yego pastor muri pradikuru yacu rero ndagira ngo tuze kunyaruka hari ibintu byamaze kuza byitwa ubusirimu ubusirimu ubu mwana w'umukobwa rwose ntacyo bimutwaye kugenda tambaye twatwenda duhisha bimwe mu bice by'ibanga ubusirimu umwana w'umukobwa utanywa amacupa 10 ntabwo wari umusirimu tubyemera ngo wose umusirimu umwana w'umukobwa utari gufata gatabi ngo ashyireho uwo ntabwo ari umusirimu umwana w'umuhungu utanywa ikaziye ya mutsingi si umusirimu ibyo bintu biraganisha twirengagize noneho umurimo w'Imana kuko bo bari hanze biraganisha hehe isi turimo biraganisha mu buhenebere buri hari umudayimoni ukomeye ukura agaciro ku muntu witwa isindwe umudayimoni w'isindwe akwereka yuko ibyuri mari nzira nziza kandi uri kurimbuka yego rero mureka twongere twibutsa abantu n'indanga gaciro z'umuco wa kirazira nta mwari wanyweraga mu ruhame nta mwari wagaragaje imyanya y'ibanga mu muco wacu nakera mu gihe cy'inkanda n'impuzu wasangaga inkanda bakora umwitero uhishe uhishe ubwambure ariko ngo iyo batiyambuye rwose ngo ntibatwika so rero ni wa mwuka w'ubusambanyi n'ubusinzi nta musinzi watandukanye n'ubusambanyi buri niho bigana ubuhenebere sinzi wavuze ngo injije imbi nizize ugasanga umuntu azubwenge afite doctor ariko ari kugenda yinyarira kubera gusinda kubera agacupa ugasanga umuntu ni umwari ni mwiza rwose urabona bereye urugo ariko ari kugenda agwirirana ntibikwiriye ntibikwiriye yego bino ni umukobanyi inzoga zirakubaganisha abashukwa nazo ntibagira ubwenge abakecuru bo mu cyaro bate turazibandwa tuzerekeza he abikigali bo turavuga dute dukwiye kubwira aba bantu ubutumwa bubahindukiza yego bubereka ko bayobye ndababwira nkomeje ko nitudahaguruka ngo tujyane ubutumwa aho hose nico natangira mvuga ngo abapasteri tuve mu nsengero tumanuke no mu tubari no mu mahoteli no mu mihanda no mu masoko tubwira abantu kureka ingeso mbi bagarukira Imana pastor nyakwigendera Theogene waba warigeze ugira umwanya wo gukurikirana ibintu yakoraga gihari yego hari systeme yakoreshaga je ku mihanda abasaza iriya system turayikeneye mwivuga butumwa ry'ubu ngubu ahubwo siri idakoreshejwe twaba turi kugira gute hakenewe umuntu ukora mu nkokora yuriya mubyeyi kuko igihe cyo cyarangira ariko yakoze icyo yagombaga gukora umwana nkuriya wa hasolinze ababyeyi bamaze kwitaba Imana muraza amahano twahuye nayo nyuma akajya muri street agaca muri biriya ariko akaza guhura na Yesu Yesu wamukuye akamukoresha gukurayo nabandi kubatashye ntihabone kumuntu umugwa mu ntege ngo ajye kubwira bari abana abiringiza ubuzima erega nkwibutse ko niriya Marine iri hariya ko yabuze ahandi iri hariya ko yabuze undi muntu yakira yego yananiwe gusporuta famiye ivamo kubera impamvu zitandukanye ahageze bamwakiriza kore bamwakiriza urwo rumoge ariko birageze ko tugaruka tukabasanga tukababwiriza ubutumwa bwiza gusaba ikeneye ubushobozi mu byo bifatika ariko Imana dukorera ntikenye ntikenye niyo mpamvu ndi kubivuga ngo hamwe n'abandi bankurikiye dushyire hamwe duhuza amaboko dusange bari abantu byakunda ko Siloamu yifatanya n'irindi torero cyangwa birasaba ko bose baza muri Siloamu no ntago twebwe dushyize imbere idini itorero ni nge nawe yego uracyumva iki gikorwa aho tugeze kirenze itorero kirenze idini ni igikorwa cy'urukundo dukwiye gukunda abana b'u Rwanda ndetse n'isi yose n'abari mu mahanga hari abari kuri street zaho bahaguruke dushyire hamwe dufasha abana bacu kubona uburere mfite gahunda ivuga ngo gira ukunda umusengere gira ukunda umugaburire gira ukunda umwambike ugira ukunda umwigisha ugira ukunda umuvuze muri operation d'amour rero ibi bikorwa byo mu ntego eshanu dukwiye no kumanuka tugagera kuri bari abana
twahereye kibagabaga kubarwayi dukomereza kubabyeyi twasanze ikarembure nabo bakeneye ifunguro turakomeje bantu mufite umutima w'urukundo mumfashe duhaguruke tujye kureba abana bari mu muhanda tujye kureba n'abakobwa babaye indaya bitabaturutseho iyo baganirije abenshi usanga barabitewe na situation z'ubuzima bagiye bageramo bakajya mu buzima busa nk'ubufunganye bakaba ariho babona ubuhungiro ariko ubashije kubona imashini ubashije kubona ahantu bigishiriza gusuka cyangwa kwagosha akagira undi mwuga umutunga uburaya yabuvamo yego ubashije umujyana rihabu ni nziza nukuri avayo yabaye marayika ariko yagera mu isi yagera mu gihugu akaza sanga nta muntu umutegereje kumwakira nta kintu kikimukavaringa rero mureke matorero ya Kristo matorero y'Imana dufata abana bakivari habu dukorane na leta tubakire ntihakagira umwana uva muri habu muri rehabilitation ngo aburi torero rimufata nibura hagira ababyeyi nubwo utamutunga iwawe ariko aho hantu yashyizwe kuba akagira abajyanama bamuganiza bamukunda bamwereka ko hari ubundi buzima ariko iyagarutse agasanga nta handi yajya inshuti n'iziri street bajya kuganira bacoma bari kumwe nekutini kabira zamutse na wakongera gacoma ngiki gituma bavari habu wongera ukabasanga mu mihanda duceneye umurimo nkuri ya watewo yiyemeza bango nigo mu munezero ituro nabonye ndarigaburira umwana ntazaho yavutse kuko ahantu avuye niho nabaye yego nta kidashoboka nubwo uyu mwana bajya bavuga ngo numwesiko ruvuga ngo ngo yabonye visa ngo irarengerana ariko bona ko nibura yize secondaire irangiza mu gihe mama we byari byaramunaniye kumwigisha ariko tewe yaramufashe amugeza ku rwego rwo kurangiza secondaire yego uko biri kose ajya kuri cana akavuga akiri bandi mu muhanda ntawe ari kumwakira ngo amuhe kiganu ari kumuhamagara so tewe yakoze imirimo myiza munyemerere ubundi ronge hari ikintu njya mvuga niba ushaka kugira ngo isi zakwibuke kora ikintu imana n'abantu bazakwibukiraho mureka dukora iki gikorwa yaba abanyamakuru yaba abavuga butumwa buri muntu wese mu nchingano ze dushyira umusingi mu gutuma abana batajya mu muhanda kuko iki gikorwa perezida naho yagitera inkunga ntaga zabasha kumanuka ngo ajye hasi reka tumubere ijwi muri gahunda yo gutuma buri mwana agira umuryango dufate bari abana tubagira bacu yego pastor tugana ku musozo tugana ku musozo dufite byinshi twabaye nkaho tworosora dukuraho amashuka tuzajya tugenda tuganira ingingo ku ngingo uyu munsi ndagira ngo tujya gusoza umpere abantu babiri inama ndagira ngo umpere inama umupasiteri ufite abana bari hagati y'imyaka 8 ndetse n'imyaka 15 ariko kandi uze no kumpera inama umupasiteri uri gukoresha imbuga nkoranyambaga n'uburyo akwiye kwitwara muri ibyo bintu yego ndeka mpere ku mupasiteri ugomba kuba afite umwana uri hagati y'imyaka 8 8 buri umwana ashobora kuba yakwangirikanye mabaruze duhere muri 3 yego na 15 ndetse duhere ku mwana uvutse njye ukubwira mfite uruhinja yego impamvu mbivuga umwana iyo umubwiye ngo no afata no ubu mwana wanje wa mezi 9 iyo umubwiye ngo this is the head azi ko ahitashyira ibiganza ntaramenya kuvuga ariko arashyira ikiganza azaho ko nyina mbere yuko ajya mu mashuri ya gestion n'ibindi yize uburere yize uburezi muri secondaire niba ngo ni umwana avuke mu biganza bikwiriye uracyumva noneho ijambo yize kuvuga mbere ni papa nkuko umwana amenya kuvuga mbere papa papa paste ndagira ngo nkusabe uyu mwana aragukeneye kubona igitinyiro cy'umubyeyi guhera avutse kugeza mu myaka 10 na 20 kugira ngo indere umuhaye yigitinyiro no kubaha buri umugore amuhereza kuvuga n'izindi ari ku mugabo ahereza umwana kumenya kirazira kugira icyo atinya no kugira icyo yubaha uyu mwana nakubone ugire igihe cy'itorero ugire n'igihe cy'umuryango amen bigishe gusenga ijambo ry'Imana ari kumenye kuri mwisi n'uburere bwa Gikristo babukurane kandi mbibiri rindi banga aha hono nto bazantera mu bitu zakigarukaho uyu mwana ho kugira ngo azagera ahantu hagejejwe n'utarise mufata umujyane hahandi udashaka ko azajya umwere ku bubi bwaho muhari uragira ngo amujyane mu kabari
Fata umwana mujyane musohoke kuko nuta mujyana abandi bazaha mujyana bamwereka ko bagiye kuryoshya mugeze mbwira ati mwana wanje rero aha nkuzanye nirindi shuri urabona biriya bintu ni bibi si byawe urabona kuriya kuntu bari kwigira na biriya bintu banyweye si byiza iyo binyweye bikugiraho izi ngaruka dore biriya bintu bari gutumagura si byawe n'abantu bangiritse rero kuwe bireba ariko si byawe sinzakubuza kujyana ari hose ariko uzamenye ko biriya atari byo gukonsoma niba ari umwana w'umukobwa umbwira ati mukobwa wanjye dore utangiye ko ugeze muri iyi myaka ubugeze mu myaka rwese agerageza uzagerageza ibintu byose ariko iki niki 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 uramenye hari abavuga ko ibyo bintu ngo umwana badakwiye kubyumva ikosa ugiye kumukuza imburagi no ko none se nutamukuza isi zamugukuriza uyu mwana uri kwanga kubibwira uramuheje aho bundi muri enterina azahura n'abana batarezwe nawe wamubwiye ibintu hakiri kare yazahura mbya bati data yambwiye ko atari byo mubyeyi wanje yose ashimwe nje hari umupastor nkunda ntari buvuga izina abana be abambi kuko bashaka ariko akababwira buri mwenda icyo usobanuye iyo bagiye kuri piscine haleluya arababwira ati dore bogana bikini ariko ntuyirengana kuri piscine kandi kuboganye bikini ntibikubohora kuvuye mu mazi utikwiza isumi akamubwira ati nugende urugendo rurerure ijipo ushobora kugira gisida nibura shiramo kora hey ukamubwira ati mwana wanjye aho kugira ngo wambare mini afazari ambari panaro yesa jimi tukagira icyo kuganiriza abana isi ya kera siyo ya none nkuko wa muhanzi yabivuze nshuti yanjye mureke duhaguruke turera abana bacu ikindi rero cyo kuri social media ni nziza nidukwiye kuzivaho ariko tuzitwararikeho uze wasenze wanateguye umenye ibyo ugiye kuvuga mu ruhame uri kubwira isi kandi niba ari ijambo ritubahisha imana ukumva rimanutse tokesha hakiri kare aho kugira ngo uzane ikiganiro gisebye uwiteka yaguhamagaye gikansoringe Pastor ndagira ngo rero dufite byinshi twaganiriye twakomoje kuri Pastor Joseph uzwi nkayongwe twakomoje kuri Claude na Mutesi ndetse twanakomoje ku ngingo nyinshi cyane ndagira ngo uko twatangiye ikiganiro twiragize imana wongera turagize imana ko tugiye kugenda mu byuma byakozwe n'abantu tugiye kugenda mu mihanda nk'ibiri cyangwa itatu nta kibazo rwose mvuge kuri Mutesi Claude na Yongwe nta kibazo rwose nshuti bavandimwe aba bantu munyemerere tubababarire ariko tunabahe warning barekeraho iyi saga bacuruza ibindi ariko bibuke kuwo bariwe uwabagize uwo baribo bari kumuhemukira yabu wataka hagarikiraho yaba Claude yaba na Mutesi barekere kwisobanura bihagarare ugaruke kuri midi uje kuvuga ibyubaka imitima y'abantu imana yaguhaye yego birashoboka ko Mutesi yagaruka avuga ataramara gusobanura uko ikibazo kitararanga ntaje afite cyo kwisobanura ko ntacyo asobanura bibe byarabe bitarabaye gutsinda no kutaza kwisobanura kwise ahubwo ibihe bikazamusobanura erega umwambo ukomeye nti muri kubona Mutesi arapfakaye nibwo yatatswe muri kucyumva atarapfakara izatake ntizari zihari ni imyambi ibiri murasi yamwe uyu muntu akeneye no gusurwa no komorwa kuko arababaye abavuga ngo ntago yamushatse yaramushatse ndi umugabo wo kubihamya rusagara yashyingiranywe na Mutesi kuko umuntu wagusabye akagukwa akikura inote ze ntago bari gukina nshuti yanjye uracyumva kuvuga ngo uwa mbere ngo bapfuye ibi n'ibi ubwo buriri bavuga bapfuye hari uwagezeyo nibo babizi babiri uwo batabaye uriya bari batandukanye ariko nyuma yo gutandukana hari hakirandi mahirwe nshuti yanjye yo kongera kuba umubyeyi n'ijambo avuga rikagira kava nk'umugore w'umugabo yesu ashimwe cyane so rero ndabinginze bana mwitize umurindi satani muvuga abatambyi batambyi mwitize umurindi satani muza kwisobanura yesu wamubajije ngo bavuga kuri umwami w'abayuda bavuga kuri umwana w'imana ntiyisobanure ati wakabimenyeze
ntiyigeze yisobanura. Mutere ikirenge mu cya Kristo, mureke kwisobanura. Ibyo mwakoze n'ibyo mutakoze birabareba. Muze mugabure isi ikigomba kwakira. Niba mwarabikoze ntibitureba. Twebwe ikintu ni kimwe, ubutumwa mutanga nibwo baka societe. Mwakora nk'ibyapa, mwahitamo kutuyoboraho muri kujya na kazi kanyu. Ariko ikingenzi, tuyobora abantu mu nzira y'agakiza n'ubugingo. Yongwe nshuti yanjye, aho hantu uri hazakugirira akamaro ko kongera kwitekerezaho, umenye ibyo wakoze Imana itagutumye, ntuzabyongere. Ni amahirwe ya kabiri, uzava uri apote ukomeye. Kuko wasanga Imana yarabyemeye kujya kwigisha busanze. Hari imirimo myiza wakoze, iyi birego bari kukurega birashoboka ko uri umuntu ntagira aho Satani atarasa imyambi. Nshuti yanjye, Imana izagufasha aho hantu ruhakirizwe, uhambarire n'imbaraga zo kugarukana andi mavuta. Bantu mwumvise Yongwe ku byiza, nimutakaze ineza y'Imana mwabonye binyuriye muri Yongwe kubera umutego yaguyemo wo gukunda indamu zisi. Kuko ntiwakeza abami babiri. Yakoze ikosa byo gukeza abami babiri, Imana imubabarire kandi muhe imbaraga n'andi mahirwe yo kugaruka. Nawe utwumva niba warakoraga nkabo, Imana igushoboze kuzibukira ikibi ukora icyiza. Imana iduhane umugisha. Yego, dusengere dutahe. Bantu muduteze amatwi rero, muri iri sengesho ndagusengera ariko nkubwira ngo ibisigaye mukomerere mu mwami. Mwakomerekejwe n'iby'abapasiteri, mwakomerekejwe n'iby'abahanuzi, ariko Pawulo yavuze amagambo akomeye mu Befeso 6:10 ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, ngo kuko tutarwana n'ibifite inyama n'amaraso, ngo ahubwo turakirana n'abategeka iyi si y'umwijima. Rero komerera muri Kristo, komerera mu ijambo ry'Imana. Icy'Imana yakuvuzeho ntikizarangizwa n'uko hari abantu babivanze. Mana, mu izina rya Yesu turagushimye kandi turaguhimbaje kubw'urukundo rwawe. Natuye umugisha ku bana bawe bateze amatwi iyi cano. Ubaha umugisha kandi ubahumura amaso bamenye isi bahagazemo. Mu kagoroba k'isi nsabye imbaraga zo gukomera. Umugisha abavandimwe twari kumwe muri iki kiganiro, uha umugisha mwami Imana nyiringabo, abo nabo bari barakomeretse, ubaha imbaraga zo kugaruka. Ndatuje ntutuze, byose ni ukushaka mu izina rya Yesu. Kiruta byose utundira ubugingo shimwe byose birundwa kugira ngo iherezo ryacu rizabe ry'abakiranutsi. Amen. Amen. Urakoze cyane Pastor. Sante sante.